mibanire yatambutse yabi urukundo cyangwa sisanzwe igira uruhare runini cyane mu kuduhindura abo turi bubu ngubu ndetse no mu buryo dufata imibanire isasa nubwo imibanire ishobora kuba isoko y'ibyishimo cyangwa se ububabare igira n'amasomo akomeye cyane atuyobora mu kubaka imibanire myiza ndetse no kuzuza ubuzima bwacu gutekereza ku byo twanyuzemo bidufasha cyane gusobanukirwa imyitwarire yacu kumenya ibyo dukunda ndetse n'ibyo tudakunda ndetse no kumenya neza uko dukwiye gukura ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze hano kuri M250 TV no munsi wa none tugiye kurebera hamwe uko wakwigira ku mibanire yatambutse aho kubabazwa nayo yabakusanyirije ibingi bikandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist mbaha ikaze iki kiganiro tugiye kurebera hamwe akamaro gakomeye cyane ko kwigira ku mibanire yatambutse uburyo bwo kubona amasomo afatika ndetse n'uburyo bwo gukoresha ubwo bumenyi mu kubaka imibanire ikomeye cyane kandi igaragara mu buryo bwiza mu gihe kizaza kwibaza tutese nakaye kamaro gakomeye cyane ko gutekereza byimbitse ku mibanire yatambutse cyangwa se nyine iby'imibanire yatambutse dushobora kuyigiraho ikintu cya mbere cy'ingenzi no kwimenya ndetse no kwigira ku gutekereza ku mibanire yatambutse kugenzura ibyagenze neza n'ibitaragenze neza bituma tumenya neza imyitwarire yacu ibyo dukeneye n'ibidushavuza cyane ubumenyi rero burakenewe cyane kugira ngo dukure hanyuma bidufashe gusobanukirwa uruhare rwacu mu mibanire ndetse no kumenya ibyo dukwiye guhindura kugira ngo twirinde amakosa mu mibanire isasa ikintu cya kabiri cy'ingenzi ni ukumenya imyitwarire igaruka kenshi muri twe hari abahura n'abantu bameze kimwe kugira n'amakimbirane mu buryo bumwe cyangwa se kugira imyitwarire idahwitse igaruka mu bihe byose kumenya rero imyitwarire bidufasha kumenya ibyo tugomba guhindura ndetse no gufata ibyemezo bizana umusaruro mwiza ikindi kintu cy'ingenzi ni ugukira ndetse no guhosha umubabaro gutekereza ku mibanire yatambutse bishobora kudufasha gukira ndetse no guhosha umubabaro kumenya impamvu zatumye habaho gutandukana cyangwa se gusenyuka k'ubucuti bwacu tuma twakira ndetse bigatuma tutaguma mu bubabare cyangwa se nyine ngo tugumane umujinya uku gukira rero kw'amarangamutima kurakenewe cyane kugira ngo dushobore gukomeza imbere ndetse no kwinjira mu mibanire mishya ikindi kintu cy'ingenzi ni ugutoranya amasomo afatika kureba imbaraga n'intege nkeya ni ikintu cy'ingenzi buri mibanire igira imbaraga n'intege nkeya zayo kugenzura ibyo ngibyo rero bituma tumenya neza ibyiza dushyira mu mibanire naho dukwiye kuvugurura urugero kumenya neza ko ari umuntu ubasha kuvugana neza ariko nanone ufite ikibazo cyo kutizerana bishobora kugufasha cyane kumenya aho ugomba gushyira imbaraga ndetse no kuvugurura mu buzima bwawe ikindi kintu cy'ingenzi cya gatanu no kwigira ku makosa burya amakosa ntasigara inyuma ahubwo ni amahirwe meza yo kwiga tekereza neza ku byakosheshwe mu mibanire yatambutse kugira ngo umenye neza ibyo wakora ukundi mu mibanire izaza tekereza ku byakosheshwe mu mibanire yatambutse kugira ngo umenye neza ibyo wakora ukundi mu mibanire izaza niba ari ukutavugana neza kudashyiraho imipaka cyangwa se guharara cyane kwemera aya makosa bifasha cyane kuyirinda mu gihe kizaza ikintu cya gatandatu cy'ingenzi ni ugusobanukirwa ibyo dukeneye n'ibyifuzo byacu imibanire yatambutse itwigisha byinshi mu byo dukeneye n'ibyo twifuza gutekereza rero ku byagushimishije n'ibyakubabaje byagufasha cyane kumenya ibyo ushaka mu mibanire izaza ubu bumenyi bufasha cyane mu guhitamo abo mwajyana cyangwa se uwo mwakundana muhuje indangagaciro zawe ndetse n'intego zawe ikintu cya karindwi kuri ino ngingo ni ugukoresha ubumenyi mu mibanire izaza
Anga turareberamo ibindi bice by'ingenzi harimo nko gushyiraho imipaka. Isomo rimwe rikomeye cyane ryava mu mibanire yatambutse n'akamaro k'imipaka. Kwiga gushyiraho ndetse no kubaha imipaka bituma buri wese yishima kandi yubaha mugenzi we. Imipaka burya rero isobanutse ifasha kwirinda guserera ndetse no guteza imbere imibanire myiza. Ikintu cya kabiri kuri ino ngingo y'amasomo aturuka mu mibanire yatambutse no guhuza itumanaho rinoze cyane nk'inkingi y'imibanire myiza. Gukoresha amasomo wakuye mu mibanire yatambutse mu buryo bwo kuvugana ndetse no kunoza ibiganiro mu mibanire izaza. Kuvugana bifunguye bivugisha ukuri kandi byubaha buri wese, bigirira icyizere ndetse n'imigendekere myiza ikomeye mu rukundo rwanyu rw'ahazaza. Ikintu cya gatatu kuri ino ngingo ni gushyira imbere ibyo muhuje, gusobanukirwa n'ibyo mudahuje bifite agaciro gakomeye. Tekereza ku byabaye mu mibanire yatambutse kugira ngo umenye neza ibyo utifuza guhindura ndetse no kubana nabyo. Ubusobanuro rero bufasha cyane guhitamo abafasha cyangwa somo uzakundana muhuje, mbese uhuje n'ibyifuzo byawe buza kugeraho. Ikintu cya kane kuri ino ngingo ni uguteza imbere ubumenyi bw'amarangamutima. Ubumenyi bw'amarangamutima harimo kumva abandi, kugenzura amarangamutima yawe ndetse n'ubushobozi bwo kwitwararika neza ni ingenzi cyane, ndetse n'insinzi y'imibanire ushobora gusubiramo. Koresha ibyo wanyuzemo rero kugira ngo urusheho kongera ubumenyi bw'amarangamutima. Wige kugenzura neza amarangamutima yawe ndetse no gusubiza ku byifuzo byo mubana neza. Ikintu cya gatanu kuri ino ngingo ni ukwihugura mu ntera ndende. Uhora wiga ndetse no kwiyubaka byerekana ko wiyitaho. Niba uri mu buvuzi, ku bijyanye n'ubumenyi bw'amarangamutima cyangwa se kwitekerezaho cyangwa se nyine gukora ibikorwa byo kwiyubaka, guha agaciro iterambere ryawe bitanga umusingi ukomeye cyane wo kwinjira mu mibanire izaza myiza. Ndimo ngana ku musozo, kwigira ku mibanire yatambutse ni igikoresho gikomeye cyane cyo kwiyubaka ndetse no kubaka imibanire izaza. Gutekereza ku byo twanyuzemo, kumenya imyitwarire ndetse no kubona amasomo afatika bituma tubona neza imyitwarire yacu, ibyo dukeneye ndetse n'ibyifuzo byacu. Gukoresha ubwo bumenyi rero bidufasha gushyiraho imipaka, kunoza itumanaho, gushyira imbere ibyabahuje, guteza imbere ubumenyi bw'amarangamutima ndetse no kwiyubaka muri rusange. Ubusobanuro bukomeye cyane buturuka mu mibanire yatambutse budutera ingabo mu bitugu, mu mibereho yacu ndetse no kudushoboza kugira imibanire myiza kandi irambye. Byuzuzanya n'ubuzima bwacu kandi bigatuma tuba beza mu buryo rusange. Hagaciro rero amasomo y'igihe cyashize kugira ngo ubake ejo hazaza hazira urukundo rurangira kandi harangwa n'ibyishimo, aho kugira ngo uhore ubabazwa n'ibyatambutse ahubwo bibyaza umusaruro muri ubwo buryo. Iki ni ikiganiro Ruganzi, wakibakusanyirije kandi wakibagezagaho ndi Muhire Psychologist. Nimba wadukunze kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubategurira, hanyuma dufashe no gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Nawe utamu kindi kiganiro. Ciao ciao.